Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41, no ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari, no kuri interinete kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10:30 ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12:30 ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Jacques Niyitegeka. Izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru. Ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwatangaje ko bwashyikirijwe n'igihugu cya Norvege Umunyarwanda Francois Gasana uzwi nka Frank Dusabe, ngo aburanishwe n'inkiko zo mu Rwanda ku byaha bya jenoside akekwaho. Igisagara cya Bujumbura kimaze iminsi 3 cyugarijwe n'ubukene bw'amazi n'umuyagankuba, ku buryo biriko bigira ingaruka zikomeye ku buzima bw'abanyagihugu. Tumerewe nabi nyene, ubona ko ari umunigana, ari ngumu gusa. Akazi ko mu nzu nyene, nk'ubu hariho n'ababosi batarafungura, no kurya, bumva koga, kurya, amatwareti yabaye agasiba. Rero murabe neza mudugu, abategetsi barabe babwira bo muri Regideso baduha amazi. Umuganga ubaga mu bitaro bimwe biri mu mujyi wa El Fashar muri Sudani wugarijwe n'imirwano aravuga ko abana benshi barimo guhitanwa no kubura indyo yuzuye. Tuyafite n'ikiganiro baza muganga. Muri mwese ikaze muri aya makuru yo kuri wa gatanu, turi ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 8. Aya makuru ku buryo burambuye ni mu kanya, ni Nahira Dukunda amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi. Hari ukunegura gukomeye kw'ingingo ya leta ya Israel yo kongereza intambara yayo yo kurwanya umuhari Hamas mu kwigarurira igisagara ca Gaza. Umwe mu bafatanyabikorwa ba Israel, Ubudagi, bwahagaritse kurungika ibigwanisho muri Israel vyari gushobora gukoreshwa muri Gaza. Umukuru w'akanama k'umuryango w'ubumwe bwa Buraya, Ursula von der Leyen, yasavye leta ya Benjamin Netanyahu kwisubirako ku ngingo yafashe. Muri Israel ubwaho, imiryango y'abafashwe bunyagano na Hamas yagirije leta ko ari bo bashora igihugu mu kaga gakomeye cane. Umukuru w'igisata kijejwe uburenganzira bwa muntu mu ishirahamwe mpuzamakungu ONU, Volker Turk, avuga ko Israel itegerezwa guhagarika uwo mwanya umugambi wayo wo kwigarurira Gaza yose. Turk yagabishije ko ico gikorwa cotuma abantu barushiriza guhunga, kwicwa no gusambura atamvo. Hagati aho, ibigo bitanga imfashanyo vya ONU bifise uburenganzira bukiri buke bwo gushika i Gaza vyemeje ko vyabonanye n'abadiplomate b'Abanyamerika hamwe n'ishirahamwe ry'ubutabazi ryitwa Gaza Humanitarian Foundation ritavugwa ko rumwe, kugira ngo baganire ku buryo bwo gukorana. Ni inkuru ya Imogen Fox mwumva mw'ijwi rya Siriake Muhawe nayo. Volker Turk yavuze ko hagutuma intambara isutama gusumba, Israel itegerezwa gushira inguvu nyinshi zayo mu kurokora ubuzima muri Gaza. Mu gihe havugwa inzara izura inzara hirya no hino muri ako karere, mu mwiheburo ntangere, amashami ya ONU atanga imfashanyo arabandanya kurondera uko yoshikanayo imfashanyo. Ariko inama yabahuje n'ikigo Gaza Humanitarian Foundation ni ikintu gikomeye. ONU yagumye yiyamiriza ibibanza bitangirwamwo imfashanyo y'ico kigo, aho Abanyepalestine amajana n'amajana barasiwe, ivuga ko ata mutekano uhari, abantu bafatwa bunyamaswa, kandi ko iryo shirahamwe ryananiwe gufasha abamerewe nabi gusumba abandi. Ku munsi wa gatatu, ishirahamwe ry'abaganga batagira imbibe MSF ryasohoye icegeranyo cerekana mw'ido n'ido abapfuye n'abakomerekeye mu bibanza ikigo GHF rikoreramwo, vyibonewe n'abakozi ba MSF. Ico cegeranyo gisigura ibikorwa vya GHF nko gukokeza ubwicanyi, kigatera akamo ko ico kigo cugarwa. Umushikiranganji wa mbere w'Ubuhindi, Narendra Modi, yavuganye kuri telefone na perezida w'Uburusiya, Vladimir Putin, mu gihe hariho imishamirano ku bijanye n'amakori yashinzwe na Amerika. Bwana Modi yise ico kiganiro ko cari ciza kandi harimwo n'ido nido, avuga ko bongeye kwemeza ko biyemeje gukomeza ubucuti budasanzwe hagati y'ibihugu vyabo bibiri. Mu ntango z'indwi, Amerika yagwije kabiri amakori ku Buhindi kugira ngo yongere igitutu kuri leta ngo igabanye kugurira ibitoro mu Burusiya. Amerika ivuga ko ibitoro Ubuhindi bugura bifasha gushigikira intambara y'Uburusiya muri Ukraine. Iyi mwumva ni BBC Gahuzamiryango. Sentare yo muri Afurika y'Epfo yafashe ingingo ko leta ya Zambia ishobora gutahukana mu gihugu c'amavukiro umubiri w'uwahoze ari umukuru w'ico gihugu Edgar Lungu kugira ngo leta imufubane icubahiro. Leta ya Zambia n'umuryango wa Bwana Lungu bari barashwanye n'inshuti ziwe zifuza ko umuhisi afubwa muri Afurika y'Epfo aho yapfiriye mu kwezi kwa gatandatu, bikozwe n'umuryango n'inshuti ziwe za hafi. Ni inkuru ya Nomsa Maseko muva mw'ijwi rya Yvette Kabatese. Urukiko rukuru rwategetse umuryango wa Edgar Lungu gushikiriza umurambo w'uwo mugabo wahoze ari perezida ibiro biserukira Zambia muri Pretoria muri Afurika y'Epfo. Rwavuze ko guverinoma ya Lusaka ariyo yahita icyura uwo murambo. Ntihazwi niba umuryango wa Bwana Lungu uzajuririra icyo cyemezo. Mushiki we mukuru yasutse amarira mu rukiko nyuma y'icyo cyemezo. Umushinjacyaha mukuru wa Zambia yatangaje ko bikwiye ko uwahoze ayobora icyo gihugu ashyingurwa mu cyubahiro kimukwiye muri Zambia. Umubano hagati y'abanyapolitike Edgar Lungu na perezida uriho ubu Hakainde Hichilema wari warazambye cyane. Abavandimwe ba Edgar bavuga ko mbere yo gupfa yari yasabye ko uwamusimbuye ku butegetsi atazitabira umuhango wo kumushyingura. Hagati aho, umuryango wa Edgar Lungu wunguruje urwo rubanza rwaciwe na sentare nkuru y'i Pretoria. Ibisigura ko umubiri wa Bwana Lungu uzoguma muri Afurika y'Epfo gushika urubanza rw'ubujurire ruciwe. Imvura y'isegenya yaguye mu karere ka Oromia kari hagati muri Ethiopia yatumye abantu 9000 bahunga. Amashuri ariko arakoreshwa nk'uburaro kandi leta iriko iratanga imfashanyo. Akarere ka Amhara nako nyene kibasiwe n'imvura nyinshi cane. Naho ubu ari igihe c'imvura nyinshi, imvura yaguye ari nyinshi cane kuruta uko yahora igwa, ikurikira igihe c'uruzuba rwinshi mu turere tumwe tumwe, bituma imyuzure ishobora gutera. Abantu baharurwa muri za mirongo bagiye mu myiyerekano mu ntara ya Zamfara iri mu buseruko bushira uburengero bwa Nigeria, basaba abategetsi gutorera umuti ikibazo c'umutekano gumutosekara, harimo no gushimutwa agasakisaki. Benshi mu bitabiriye iyo myiyerekano i Gusau, umugwa mukuru w'iyo ntara, ejo kuwa kane ku mugoroba, bari inshuti z'abantu bafashwe nk'imbohe n'imigwi y'amabandi. Muri video yakwirakwiye ku mbuga hwaniro, Bello Turji, umukuru azwi cyane w'umwe mu migwi y'ayo mabandi, avuga ko hari ibiganiro biko birakorwa kugira ngo ubwo bugizi bwa nabi buhagarare. Leta ya Nigeria ntiremeza ko hari ibiganiro na bimwe biriko biraba. Jacques. Urakoze Nina Iradukunda kuri iyo ncamake y'amakuru. Amakuru ku buryo burambuye tuyahere ku yerekeranye n'u Rwanda. Ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwatangaje ko bwashyikirijwe n'igihugu cya Norvege Umunyarwanda Francois Gasana, uzwi kandi nka Frankie Dusabe, bwaburanishwe n'inkiko zo mu Rwanda ku byaha bya jenoside akekwaho. Yari amaze imyaka 3 afungiye muri gereza y'i Oslo, aho abanyamategeko be bagerageza kubuza kuyoherezwa mu Rwanda. Bivugwa kandi ko uyu mugabo ukomoka mu karere ka Ngororero yari yarahamijwe icyaha n'inkiko gacaca zaho. Ni inkuru ya Jean Claude Mwambutsa i Kigali. Itangazo ry'ubushinjacyaha bukuru ryahamije iyi nkuru rivuga ko u Rwanda rwakiriye uwitwa Gasana Francois umyaka 53 rumushyikirijwe n'ubwami bwa Norvege. Gasana ukomoka mu karere ka Ngororero yari yarashyiriweho impapuro zo kumuta muri yombi kubera uruhare yakekwagaho muri jenoside yakorewe Abatutsi ahitwa Inyange, yahoze ibarizwa mu cyitwa komine Kivumu, ariko ubu ikaba ari akarere ka Ngororero. Urukiko rwo muri Norvege rwategetse ko Gasana yoherezwa mu Rwanda mu mwaka wa 2023, ariko ajuririra iki cyemezo cyashimangiwe n'urukiko rw'ikirenga mu mwaka ushize w'2024. Mu mwaka w'2007 urukiko gacaca rwa Nyange rwari rwamuburanishije adahari, ndetse anakatirwa gufungwa imyaka 19. Uyu mugabo wavutse mu mwaka w'1972 ngo yari yarashoboye guhindura amazina yiyita Frankie Dusabe. Nta byinshi bizwi kuri uyu Gasana uretse gusa ko itangazo. Rivuga ko yari umunyeshuri mu mashuri yisumbuye mu gihe bikekwa ko yakoreye icyaha. Nk'uko bikunze kugenda no ku bandi boherejwe n'ibindi bihugu, Francois Gasana nawe afite uburenganzira bwo gusubirishamo urubanza rwaburanishijwe adahari. Mu gihe atabihitamo, uko yaba yiteguye kurangiza igifungo cy'imyaka 19 nk'uko yagikatiwe n'urukiko Gacaca rwa Nyange mu mwaka w'2013. Nabwo ubwami bwa Norvege bwari bwashyikirije u Rwanda uyu Bandora. Yashinjwe kandi inkiko z'u Rwanda zimuhamya uruhare mu rupfu rw'Abatutsi baguye muri kiliziya ya Ruhuha mu karere k'Ubugesera. Mu mwaka w'2019 nibwo Urukiko rw'Ikirenga rwashimangiye igifungo cy'imyaka 30 Bandora yari yakatiwe n'Urukiko Rukuru, ariko akaza kukijuririra. Jean Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango, i Kigali. Tube tunyarukiye gato muri Sudani, aho umuganga ubaga mu bitaro bimwe biri mu mujyi wa El Fasher wugarijwe n'imirwano muri icyo gihugu avuga ko abana benshi bari mu guhitanwa no kubura indyo yuzuye. Inyeshyamba zo mu mutwe wa RSF zimaze umwaka urenga zigerageza kwambura uyu mujyi ingabo za leta, kandi zabujije imfashanyo kuwinjiramo. Hari kandi n'amakuru avuga ko inyeshyamba zica abaturage b'abasivili bagerageza gusohoka bahunga uwo mujyi. Ni inkuru ya Prime Ndikumagenge. Izeldin Ahmed Daud avuga yuko abana bakiri bato basigaye ku magufa gusa, kuko ivyo kurya ari bike cane muri El Fasher. Uwo muganga abaga yabwiye BBC ko abakomerekejwe n'ibisasu vya RSF bazanwa ku bitaro vyiwe ku bitwazi bikwegwa n'indogobwa n'ifarasi, kuko ata bitoro bihari vyo gushira mu miduga ya ambulance. Yavuze kandi ko ibitaro vyiwe bikenye cane imiti, irimwo iyo gutimbisha n'iyo kuvura indwara nk'ibikomere, antibiotique. Abahoze bari mu mugwi witwaje ibigwanisho ubu nibo bafasha igisirikare ca Sudan kugumana igisagara ca El Fasher, ariko kiriko kirabajana, kandi kuba RSF yarakigose biriko bigira ingaruka zikomeye ku bantu barenga umuriyoni bacugaraniwemwo. Inkuru ya Wiros mu ijwi rya Prime Ndikumagenge itugejeje ku isaha ya saa 12:41 ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Hano muri studio za BBC Londres ni saa 11:41. Gahuza Miryango ye, hey, ni BBC, hey, yeah. Ni BBC Gahuza Miryango ye, burya ni BBC nibyo. Reka tubandanyirize mu gisagara ca Bujumbura kimaze iminsi 3 cugarijwe n'ubukene bw'amazi n'umuyaga nkuba. Ibi biriko bigira ingaruka zikomeye ku buzima bw'abanyagihugu, aho bamwe usanga bariko bavoma amazi yo mu nzuzi canke ayatemba mu miserege. Bafise ubwoba ko bashobora kwandura indwara ziterwa n'isuku nke muri iki gihe mu bice bimwe by'igisagara havugwa indwara ya korera. Mu ishyirahamwe Regideso ritanga amazi n'umuyaga nkuba bamenyesha ko bariko barakora ibishoboka byose kugira izo ngorane zitorerwe inyishu vuba. Ni inkuru ya Patrick Waso ari Bujumbura. Aha ni kuri rimwe mabarabara yo mu gisagara ca Bujumbura, aho isinzi ry'abanyagihugu bariko bagwanira amazi atemba ava mu kuzimu. Aba banyagihugu bagizwe n'ugwaruka hamwe n'abakuze baboneka nk'abantu bihebuye kandi barushe. Abaganiriye na BBC Gahuzamiryango bavuga ko ibintu vyifashe nabi mu miryango yabo kubera ikena ry'amazi mu mabombo yo mihana iwabo rigiye kwinjira mu munsi ugira kane. Odeta Nzeyimana ni umwe muri bo, akaba akora akazi ko mu nzu. Eme, tumerewe nabi nyene, ubona ko n'umunigana ari ngumu gusa. Akazi ko mu nzu nyene, nk'ubu hariho n'ababosi batarafungura. No kurya, wumva, koga, kurya, amatwareti yabaye agasiba. Rero murabe neza mudugu abategetsi barabe babwira abo muri Regideso baduha amazi. Bano banyagihugu bafise ubwoba ko bashobora guterwa n'indwara ziva ku isuku rike, cane cane muri iki gihe havugwa indwara ya korera mu burere bumwe bumwe bw'igisagara ca Bujumbura. No mw'ijoro ntigeraza. Turavye nabi no kurwara, tudashaka kurwara korera, ibiki, amacinya. Jewe nk'ubu mbwiye ibidigira gatanu kuva mu gatondo. Oya, wumva yokwira gute w'amazi? Itwareti zo mu nzu ntuzi ko zirya amazi menshi. N'imiburiburi hokora nk'ibido nka 10 ku munsi. Kubera nyene ndiko ndaruha, barihangana ababosi, kuko ikosa si iry'iwanje. Igihe abanyagihugu bariko bagwanira aya mazi ashobora kuba ari mabi, inzego z'igipolisi c'u Burundi zahashitse kugira ngo zibonere uko vyifashe. Zahavuye zifata ingingo yo kubategeka kuva muri ico kibanza, gutyo zibemerera ko zica zibaronsa amazi meza azanwa n'imiduga. Maze murindire, none mwatoneshe muri mwerinde abo Munyakabiga mwebwe. Ahantu ikamyo yoza igahagarara mukavoma ko niho ata circulation nini ihari. Tubajije abajejwe gutanga amakuru mu ishiramwe Regideso rijejwe gutanga amazi n'umuyaga nkuba, batubwiye ko iyo ngorane y'ikena ry'amazi ryibonekeza mu burere butandukanye ririko ritegwa n'ibikorwa vyo gutunganya ahashikira umuyaga nkuba uva mu ngomero zitandukanye. Ni mu gihe igice kinini c'amazi akoreshwa mu gisagara ca Bujumbura asunikwa n'amapompo akoreshwa n'umuyaga nkuba, uwo nawo ukaba umaze imisi utaboneka neza. Iyi ngorane iza isongera isibe mu gihe kino gisagara gisanzwe gihanzwe n'ubukene bw'amazi. Umuyobozi wa Regideso, Dr Ingenieur Albert Manigomba, avuga ariko ko hariko hategurwa umugambi wagutse kugira iyi ngorane itoregwe inyishu burundu. Hariho umugambi munininya rero turiko turategura, ari uzoza gutora burundu ikibazo c'amazi. Nuwo umugambi gukwega amazi avuye muri Tanganyika tukayahingura. Uwo mugambi ivyigwa vyaraheze. Ni umugambi wari kubaho umwaka wa 2015, umugambi uca urasiba. Ubu rero turiko turawukora, ugeze ku ntambwe ishimishije cyane, aho twiteze neza yuko ibikorwa bishobora gutangura ava yuko uno mwaka uhera. Aho rero ikibazo c'amazi gitorerwa umuti burundu. Mw'ishiramwe Regideso bamenyesha ko ingorane y'icikagurika ry'umuyaga nkuba, ari naryo ririko rituma amazi acika mu gisagara ca Bujumbura, rishobora kubandanya gushika kw'igenekezo 14 kuno kwezi k'umunani. Patrick Waso i Bujumbura. Mukomeje kumva BBC Gahuza Miryango. Ubu noneho ni umwanya w'ikiganiro cy'urubuga rw'imikino, uyu munsi mwateguriwe kandi mugezwaho na Yves Bucyana. Mwireho neza abakunzi b'imikino kuri BBC. Amakuru y'imikino nyahere ku makuru y'igura n'igurisha ry'abakinnyi. Ethan Nwaneri yasinye amasezerano mashya y'imyaka 5 kugira ngo akomeze kwambara ijezi ya Arsenal kugeza muri 2030. Amasezerano y'uyu musore w'imyaka 18 ya mbere yagombaga kurangira mu kwezi kwa gatandatu umwaka utaha. Muri shampiyona ishize, Nwaneri yakinnye imikino 37, atsindira Gunners ibitego 9 mu marushanwa yose. Muri Manchester United biteganyijwe ko rutahizamu Benjamin Sesko akorerwa ibizamini byo kumupima ubutarumikwa, nyuma y'iyo kipe kumvikana na Leipzig yo mu Budage ku masezerano afite agaciro ka miliyoni zisaga 73.7 z'amapawundi. Uyu musore w'imyaka 22 yanashakwaga cyane n'ikipe ya Newcastle United. Yinjije ibitego 39 mu mikino 87 yakiniye ikipe ya Leipzig. United yamaze gusinyisha Matheus Cunha na Bryan Mbeumo muri iyi mpeshyi kuri miliyoni 130 z'amapawundi. United imaze gutanga akayabo ka miliyoni 200 z'amapawundi agiye ku bakinnyi bo mu busatirizi bwayo. Ni mu gihe ikipe ya Chelsea nayo iri gushaka kwibikaho rutahizamu wa Manchester United unyura ku ruhande utari ugishakwa na Manchester United. Uyu ni Umunya-Argentine Alejandro Garnacho. Uyu musore w'imyaka 21 yabwiwe na United kwishakira indi kipe yakwerekezamo. Biratangazwa ko Manchester United imushaka mu miliyoni 50 z'amapawundi, ngo kandi ibiganiro na Chelsea bigeze kure. Undi mukinnyi Manchester United ishaka kugurisha ni Rasmus Hojlund, bivugwa ko ari gushakwa n'ikipe ya AC Milan yo mu Butaliyani. Nkiri mu Bwongereza kandi, ku cyumweru hateganyijwe umukino w'igikombe cya Community Shield hagati ya Liverpool yatwaye igikombe cya shampiyona na Crystal Palace yatwaye igikombe cya FA. Uyu mukino niwo ubanziriza shampiyona y'Ubwongereza yo izatangira mu mpera z'icyumweru gitaha kuwa gatanu. Urutonde rw'abakinnyi 30 bahatanira igihembo cya Ballon d'Or cy'umukinnyi wahize abandi ku isi mu mupira w'amaguru rwashyizwe ahagaragara. Muri bo harimo Jude Bellingham wa Real Madrid, Ousmane Dembele wa Paris Saint-Germain. Iyi kipe ikaba ifitemo abakinnyi benshi, barimo kandi umunyezamu wayo Gianluigi Donnarumma. Kuri uru rutonde harimo kandi Lamine Yamal wa Barcelone, Kylian Mbappe wa Real Madrid, Mohamed Salah wa Liverpool n'abandi. Igihembo cya Ballon d'Or. Gitangwa n'ikinyamakuru cya France Football buri mwaka, Jacques. Yves, turi kumwe noneho ku murongo wa telefone. Reka tuvuge ku irushanwa ry'igikombe cya Afurika cy'abakinnyi bakina muri za shampiyona z'imbere mu gihugu, CHAN. Ni imikino ibera muri Tanzania, Kenya na Uganda. Uyu munsi, Yves, nihe mikino yari iteganijwe? Ibintu bimeze gute? Jacques, mu kanya gashize harangiye umukino hagati ya Algeria na Afurika y'Epfo, umukino wo mu itsinda rya gatatu. Ni itsinda rikinira i Kampala muri Uganda. Rero amakipe yombi akaba anganyije igitego 1-1. Mu kanya hagiye kuba umukino uhuza Guinea na Uganda. Uyu mukino rero, Uganda ikaba nta nota ifite, mu gihe Guinea yo ifite amanota 3, naho Afurika y'Epfo ikaba ari iya gatatu n'inota 1. Uganda ni iya nyuma nyine kuko nta nota ifite. Imikino yakinwe ku munsi w'ejo yo mu itsinda rya mbere, Kenya ikaba yaraye inganyije na Angola nayo igitego 1-1. Mbere y'uwo mukino, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yo yari yatsinze Zambia ibitego 2-0. Hanyuma Yves, mu mpera za kino cyumweru, muri ino weekend, hateganijwe iyihe mikino? Ku munsi w'ejo hari imikino yo mu itsinda rikinira i Dar es Salaam. Repubulika ya Centrafrica ikaba izahura na Mauritania, naho Tanzania ikazahura na Madagascar. Tanzania yo isa naho yarangije no kubona itike ya ¼ kuko ifite amanota 6, imaze gutsinda imikino ibiri. Hanyuma ku cyumweru ikipe ya Kenya yo ikazakina na Maroc. Zambia icyo gihe yo izaba ikina na Angola. Ni imikino izabera mu gihugu cya Kenya mu mujyi wa Nairobi, imikino yo mu itsinda rya mbere. Hanyuma Yves, wenda akabazo nakubaza kanyuma. Urakurikirana ino mikino uri i Kigali mu Rwanda. Urabona aho mu Rwanda abantu babasha gukurikirana iyo mikino ku buryo bungana gute? Abantu barayikurikirana, barayirebera nyine ku buryo busanzwe kuri za televiziyo mpuzamahanga zisanzwe zerekana imikino. Abantu irabashishikaje, barayireba. Gusa mu bihugu ikinirwamo, aho navuga nko muri Uganda, barareba cyane ikipe y'igihugu, ariko ku mukino wa mbere nibwo urebye bayitabiriye cyane. Sinkeka ko uyu munsi bari buyitabire cyane kubera ko umukino wa mbere basa nkaho batengushywe n'ikipe yabo kuko yatsinzwe na Algeria ibitego 3-0. Muri Tanzania ho birashyushye cyane kuko Taifa Stars imeze neza, irategerwa amafaranga menshi ku mukino itsinze. Ni ukuvuga ko n'abakunzi ba Taifa Stars barinjira ku kibuga ari benshi cyane, bitandukanye n'indi mikino. Urakoze, Yves Bucyana, kuri ayo makuru y'irushanwa rya CHAN. Dukomereze rero mu kiganiro cya Baza Muganga, uyu munsi mwateguriwe kandi mugezwaho na Yvette Kabatesi. Mwiriyeho neza. Depression postpartum ni agahinda gakunze kwibasira abagore bamaze kubyara. Iyo badakurikiranywe ngo bishobora kugira ingaruka yaba kuri uwo mugore cyangwa ku mwana yabyaye. Consolatrice Niyibizi ni impuguke mu kuvura indwara z'amarangamutima n'imitekerereze mu bitaro bya Nyamata. Depression postpartum ni agahinda umuntu ashobora kugira gaturutse ku bintu bitandukanye, bitewe n'ibyamubayeho mu gihe atwite cyangwa se n'umubabaro yagize mu gihe cyo kubyara. Ubundi hari abantu baba bari à risque, baba bafite ibyago byinshi byo kugira iyo depression cyangwa se ku gahinda bagira nyuma yo kubyara. Akenshi bifata abantu baba barigeze kugiraho depression mu buzima busanzwe, nubwo yaba adatwite. N'iyo umuntu yaba yaravuwe, birashoboka ko iyo afite iyo antécédent ya depression mbere, no mu gihe cyo kubyara ashobora kuyigira. Noneho iyo atwite rero, kenshi bishobora kuva ku makimbirane yo mu ngo, ashobora kuba atarabonye umwitaho, ashobora kuba yaragize ubukene bukabije butuma yibaza uko bizagenda nyuma yo kubyara, cyangwa se mu gihe atwite atabona ibyo akwiriye. Abantu banywa itabi cyangwa se banywa inzoga mu gihe batwite nabo bijya bibabaho. Noneho mu gihe cyo kubyara, igihe yagize umubabaro mwinshi mu gihe abyara, yababaye cyane. cyangwa se yabyaye abana badakwije igihe cyo kuvuka, cyangwa se nanone kuba ashobora kugira umwana akabyara neza nta n'ikibazo, akabyara abana bashobora kurwarizwa ahashyirwa indembe, ariko ahashyirwa abana bavutse badakwije igihe. Ibyo bishobora rero gutera umubyeyi kugira agahinda ashobora kugira nyine nyuma yo kubyara. Abimenya gute se? Navuga ngo ibimenyetso bibiranga ku buryo wavuga uti uyu muntu byanze bikunze yahuye n'ikibazo, ibimenyetso ni ibihe? Ibimenyetso rero agira, ashobora kubaho ashaka kuguma arira kenshi, atakaza ubushake bwo kugira ibyo akora, ashobora kugira ibitotsi byinshi cyane cyangwa se ibitotsi bike ntasinzire, ashobora gutakaza ibiro cyane no gukora utuntu yari asanzwe akora n'imbaraga n'umwete, ukabona noneho aragenda gake, cyangwa se ubundi ukabona ntashaka no kugira icyo akora. Ahandi ashobora kwikeka abo bari kumwe, akabafata nk'abantu babi bashobora kumugirira nabi, kandi ubundi ari abantu be bwite yizeraga bamuri hafi. Noneho harimo n'abagaragaza ibimenyetso by'uburwayi bwo mu mutwe bweruye bitewe n'uburwayi yagize n'ingorane yagize izo arizo. Icyo gihe se ntibishobora kugira ingaruka wenda kuri urwo ruhinja yabyaye? Birashoboka cyane. Hariho n'abanga konsa, harimo n'abagira ama agitation, gusa n'ugira amahane. Iyo afite amahane kenshi we ahubwo kwa muganga bisaba ko n'uruhinja barumurinda, kubera ko uba ufite impungenge z'uko ashobora kumugirira nabi. Kandi ibyo rero akenshi iyo atigenzura, ni ukuvuga ngo ashobora no kugira ingaruka ku mwana zo kutamwitaho, zo kumva kutamukunda, umwana agatakaza rwa rukundo rwa mbere yakakiriye mu gihe akivuka, no kuba yagirirwa nabi n'umubyeyi we mu gihe atabishaka kubera ko yarwaye. Hanyuma bishobora gutwara igihe kingana gute kugira ngo iyo depression cyangwa se ako gahinda gakomeze? Indwara y'agahinda umubyeyi agira nyuma yo kubyara iba mu byumweru bya mbere umubyeyi akibyara, ishobora kugenda kugeza ku mwaka wose umuntu akigaragaza ibimenyetso, ariko akenshi iyo bitayeho bikira hakiri kare. Icyo gihe rero umubyeyi wahuye n'icyo kibazo mumufasha mute? Afashwa ku buryo butandukanye. Bon, depression ni indwara ishobora kuvurwa hakoresheje urwego iriho, nirwo rutanga icyo umubyeyi ari bukorerwe. Ni ukuvuga ngo ashobora guherekezwa mu buryo bw'ibiganiro. Iyo birengeje urugero rw'aho ibiganiro bidashobora kugenda neza n'uwo muntu, ashyirwa ku miti ishobora kumufasha gukira iyo ndwara, akaba umubyeyi noneho wita ku mwana, ufite amakuru y'ibiharimo n'icyo agomba gukora. Ese nk'abantu muzobereye kuvura aba bantu, mugira iki inama abantu muri rusange? Mu bibazo twabonye bikunda kuba intandaro y'iyi depression ni ingorane umuntu aba yarahuye nazo mu gihe atwite cyangwa afite antécédents z'ubwo burwayi imbere. Rero ntabwo duha inama ababyeyi cyane cyane bo ubwabo, duha rero inama umuryango. Ni uko umubyeyi utwite aba akeneye kwitabwaho, kumvwa, gutegwa amatwi no guhabwa iby'ibanze akeneye kugira ngo ubuzima bwe bugende neza, tumurinde ko azahura na bya bindi muri cya gihe azaba amaze kubyara. Ariko nibajije no ku bantu wenda ba bana batoya batwara inda zitateganijwe, ese ako gahinda wenda navuga ngo ntigakabya iyo bigeze kuri bo? Abantu bagira inda zitateganyijwe, ku mwana noneho nitubitekereza turumva ko n'ubuzima bwe bwo mu mutwe buba bukiri buto, aba yahuye n'ikibazo navuga ngo kiremereye kurusha uko ashoboye kucyakira. Kenshi abana batwise inda zitateganyijwe barahohoterwa, kandi bahohoterwa n'abakagombye kubakira n'amaboko yombi, uko babaseka, uko babaryanira inzara, uko babanyega. Ariko si nacyo gihe cyo kumwereka ko ari mu makosa, ahubwo ni igihe cyo kumuherekeza uko wisanze mu gihe cy'intege nke, aho akeneye abamwegera, abamufasha n'abamwitaho. Ibyo ibindi aganirizwa, abiganirizwa yamaze gutandukana n'urwo rugendo rw'amezi 9 yo gutwita. Ese kugira ako gahinda wenda cyane cyane nk'umubyeyi agitwite nk'uku, nta ngaruka bishobora kugira ku mwana uri mu nda? Zikomeye cyane, umwana arazigira. Biriya byose ni ukuvuga ngo ibyo umubyeyi akorerwa bigira ku mwana. Ako gahinda n'umwana arakagira. Ayo mahane yumva kenshi umwana amugeraho. Iyo ari akababaro kenshi, sinzi nimba birakubaho kubona akabebe kajya kitangira itama kandi ari agahinja, akabebe kikanga cyane kubera ko umubyeyi bamukangaga buri munsi bamubwira nabi. Ni kenshi abaho abana bagira ibitotsi byinshi, bakanebwa. Ingaruka zo nyinshi zijya ku bana bari mu nda. Ntabwo byari bikwiriye. Dutanga inama z'uko bagomba kwitabwaho kugira ngo arinde wa mwana ataba inzirakarengane y'ibyamubayeho. Consolatrice Niyibizi watubwiraga ku gahinda gakunze kwibasira ababyeyi bibarutse. Ni n'aha rero dusoreje, naho ubutaha, muramuke neza. Arakoze Yvette Kabatesi na muganga Consolatrice Niyibizi baganiraga muri icyo kiganiro cya Baza Muganga, akaba rero aricyo gishoje amakuru yacu yo kuri uyu wa gatanu, itariki ya 8 z'ukwezi kwa 8. Ariko mbere yo kubasezera, nababwira ko ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwatangaje ko bwashyikirijwe n'igihugu cya Norvege Umunyarwanda Francois Gasana ngo aburanishwe n'inkiko zo mu Rwanda ku byaha bya jenoside akekwaho. Naho mu Burundi, igisagara cya Bujumbura kimaze iminsi 3 cyugarijwe n'ubukene bw'amazi n'umuyagankuba, ku buryo biriko bigira ingaruka zikomeye ku buzima bw'abanyagihugu. Ano makuru yari ahagarariwe na Prudent Nsengiyumva. Amakuru yacu arakomeje mu mpera za kino cyumweru ku rubuga rwacu rwa internet bbcgahuza.com. Amakuru kuri radiyo azagaruka ku wa mbere. Mwakoze cyane guhitamo BBC Gahuza Miryango.